ibyo byose bitwereka igitinyiro n'ubukaka bwa Gasogi. Urebye muri rusange ntago ari umukino navuga yuko wabaye mwiza kuri twe, kuko iza kuba mwiza twari gutsinda. Felicitation kuri Rayon Sport yagize amahirwe iri aprofita itsinda igitego. Felicitation kuri bo wenda na felicitation kuri Sugira, kuko ni ibihe byiza kuba agarutse nk'umukinnyi wari umaze igihe afite ibihano akaba agarutse mu ikipe nshyashya. Urabona ko nawe ni byiza, ni parkour nziza. Umuntu yavuga ko ugereranyije Rayon Sport yarushije iki Gasogi mu kibuga? Iyo yarushije amahirwe ntabwo twavuga ngo football harimo na factor chance. Uko biri kose biragaragara ko Rayon Sport yari ifite pressure, yaba pressure y'abafana ari pressure y'amanota, igira amahirwe ibona intsinzi. That is football. Nyuma yo kugurisha abakinnyi babiri bawe bakomeye, umukinnyi Ndekwe ndetse na Bosco, tuvuga ko ntacyo cyabonetse? No, kuko niba wabibonye sintekereza ko abahungu bakinnye nabi, ntawe wigeze ukina nabi. Wenda uyu munsi iyo tuza kuba wenda twatangiye gukina Amerikato, abakinnyi ba mpuzamahanga bemerewe kuba bakina, byari kuba wenda twakabaye tuvuga izindi histoire. Kuko ngira ngo wabibonye ko iyo tuza kuba dufitemo cyane cyane nko twageze kuramforosamo hagati, twari dufite umuzamu ubanzamo Kwizera Olivier, sintekereza yuko wenda twakabaye tuvuga izindi histoire. Ariko ndatekereza yuko ibyo byose ni football, sinabishyira cyane cyane ko kuba dutsinzwe ari ukubera twagurishije Ndekwe cyangwa Bosco, kuko n'aba ngaba bahari ni abakinnyi kandi n'abakinnyi ba ekipe. Ubwo ni football, niyo bari kuba twashobora kuba twari gutsindwa wenda na byinshi. No, ni ibisanzwe, uyu match irarangiye, ni amateka. Ubu ni ugutegura match itaha, tuzagira Rubavu kwa Marina. Ukomoje ku muzamu, ese umuzamu yaba ari we icyo gitego wagishinje umuzamu? No, igitego ntabwo nagishinje umuzamu, habaye guhagarara nabi kw'abadefanseri. Ukaba urabona height ya Sugira byanze bikunze uhagaze nabi ukamurika nabi, yagutse igitego cy'umutwe. Ni ibintu biri soft kuri uko yagitsinda bitewe na height afite. Ibyo ni football, ni umukino w'amahirwe, hatabaye mirire nta watsinda. Ubwo amahirwe kuri Rayon Sport yayabonye, felicitation ubwo byarangiye. Mbere y'umukino navuze kuri Rayon Sport uzahiriza muri phase ya n'ejo bundi, wongeye utanga ubundi butumwa, baba ko birangiye Gasogi yaririze? No, twebwe ntabwo turize, twarizwa n'iki? Uko biri kose wabonaga Rayon Sport itarimo gutamporiza se byonyine, wabonaga ko makiri inzira irangira bafite ubwoba, ntiwabibonaga batamporizaga, ubona igitego kimwe nabo gifite batabyizera. Ibyo byose bitwereka igitinyiro n'ubukaka bwa Gasogi, sibyo? Sawa.